Yesu ashimwe. Nizere ko twagize umunsi mwiza. Dukomeje gushima Imana ko irimo kutwigisha kandi koko. Nagira ngo mbasabe aho turi, aho uri, hirya no hino, ufate umwanya, wicare, utuze, ufate ibira yawe, ufate ikaramu ndetse n'ahantu ho kwandika, dukomeze twige, dukomeze kumva ikiri ku mutima w'Imana. Umunsi w'ejo twiga ku gice cya 36, dukomeje kwiga gutanga. Imana ikomeje kutwigisha gutanga, ari nako ikomeza kutwigisha kumvira. Ndagira ngo n'uyu munsi dukomeze dutega amatwi, kuko iracyafite byinshi ku mutima wayo irimo gushaka kutubwira. Reka dufate uyu mwanya mutoya dusenga Imana, hanyuma dukomeze. Data, mu izina rya Yesu, ijambo ryawe ni ukuri kandi riho kugira ngo ridutunganye rwose. Mwami mwiza, rero turakwakiriye uyu munsi nanone, imitima yacu iriteguye, imitima yacu irashaka kukumva, imitima yacu irakunyotewe. Mwami, uko watangiye utwigisha kuva ku munsi wa mbere n'uyu munsi, turagukeneye kuri uyu munsi wa 37. Mwami, reka tukubone. Mwami, reka tukumve. Mu izina rya Yesu, amen. Chira no jefite jose jekukunda wi sijire se kuboke gu. Data mwiza, dukomeze kutwiharira imitima yacu, niwe tuyihaye ngo uyiganze gusa. Mwami, ngwino uture, ngwino utegeke, ngwino utegeke ubuzima bwacu. Mwami, ngwino mwami wanjye utegeke, ngwino uganze imibereho yacu, imigendekere yacu, imigenzereze yacu. Mwami, intambwe zacu, reka byose biyoborwe nawe Uwiteka. Kuko mwami nituyoborwa nawe tuzatsinda kandi tuzabohoka. Urakoze mwami. Nagira ngo dusengere iki kintu umushumba ejo yigisha kuri uyu munsi wa 36. Hari ikintu ya pointing out shaka kugira ngo tugisengere. Hari iyo bavuze gutanga, akenshi tuzanamo ikintu cy'ubugugu n'ikintu cy'imibare myinshi, ugasanga akenshi turibaza ese twe dukuramo iki, twe tubona iki, ese inyungu yacu irimo ni iyihe, cyangwa rimwe na rimwe ugasanga tunabicumuriyemo twibaza ngo ese amafaranga yacu dutanga ubundi isaha yabo yo kurya, isaha yabo baguramo ibintu runaka, you see. Ariko ndagira ngo dusaba Imana imbabazi muri uyu mwanya.
niba hari n'umunsi numwe tukaba twaregeze twivovotera iki kintu tukaba twaregeze twivovotera amatungo amaturo dutanga cyangwa ikintu cyose dutanga mu rusengero erega si n'amafaranga gusa ikintu cyose watanga n'uwo mwanya wa utanga kugira ngo uze gusavinga Imana mu rusengero ndakwinginga kugira ngo dufate uyu mwanya tubwire Imana ngo Mana tubabarire niba hari aho twigeze twivovotera ku bakozi b'Imana cyangwa naho ubwacu twivovotera ku bintu byose bikorwa mu rusengero bitewe n'ibyo tubahereza Mana yacu ndakwinginze kugira ngo tubabarire hari igihe ibitekerezo byacu bijya bijya kure akenshi ugasanga turanacumuye twibaza ariko mwami uyu munsi twize neza ko uyu munsi turimo turiga neza ko ikingenzi no kukumvira ikingenzi no kumvira ijwi ryawe ikingenzi no kumva ibyo tubwira mwami wanjye turakwinginze kugira ngo tubabarire aho twagucumuyeho aho twatekereje tugacumura aho twanabikoze tukanabikora koko mu bikorwa tugacumura mwami wanjye tubabarire reka wongere tugarure mu nzira yawe reka imitima yacu yigarure mwami wanjye kugira ngo tukumve kandi mwami tukumvire mu izina rya Yesu amen ikindi cyanyuma shaka kugira ngo dusengere nanone ejo twiga hari ikintu Mose arimo kutwigisha cyo kumvira ariko nanone no gukurikiza ubushake bw'Imana. Uyu munsi ndagira ngo dusenge nawe ahuri ufate uyu mwanya usenge usaba Imana ngo Mana fasha nkore ibyo ushaka. Fasha mbeho kushaka. Fasha ngende kushaka. Mfasha ninavuga mvuga ibyo ushaka. Mfasha nabo mbana nabo mbane nabo kushaka reka ribisengesho ryacu uyu munsi reka dusenge kugira ngo tubeho uko Imana ishaka ese twabimenya dute tubimenya muri ubu buryo bw'ijambo ry'Imana muri uku kuryiga Imana igenda iduhishurira umunsi ku wundi uko dukwiriye kubaho uko ishaka kuko Imana ni umukunzi wacu kuko ari umukunzi wacu dukwiriye kubaho uburyo butamubabaza dukwiriye kubaho uburyo Imana yishimira uko niko tumwegera umunsi ku wundi akagenda tufunguriraho atuvunguriraho atuvunguriraho atwigisha adusobanurira uko dukwiriye kubana uko dukwiriye kubaho ubuzima iyo ishaka ko tubaho Mana nziza Mana y'icyubahiro turashaka kuba bawe by'ukuri turashaka gusa nawe by'ukuri Mwami niyo mpamvu dusenga uyu munsi dufasha uyu mwanya tuvuga ngo Mana twigishe ese mwami urashaka ko tubaho gute mwami urashaka ko tuvuga gute mwami urashaka ko tugenda gute mwami urashaka ko ubuzima bwacu bubaho gute ndakwinyize mu izina rya Yesu kugira ngo twigishe kubaho kushaka uduhe kubaho kushaka Mwami wanjye umurimo wawe uduhe kuwukora kushaka mwami abo tubana nabo uduhe kubana nabo kushaka mwami twigisha ubushake bwawe kuko nitumenye ubushake bwawe ntituzagucumura ukundi icyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu amen amen I surrender oh. I surrender oh. Oh, to thee my blessed Savior I surrender I surrender, oh. I surrender, oh. Oh, to thee, my blessed Savior. Mana nziza mana yacu tugwa icyubahiro nanone mana uri gitangaza uburyo uriho tuvanayo uburyo uriho
utubohoresha ijambo ryawe ry'imbaraga mana uburyo uriho twigisha ukuri kwawe ukaduha umucyo ku byo twibazaga ibyo tutari tuzi neza kuko dukunda mwami w'abami mana ndagushimira urukundo mwami ndagushimira urukundo rutuma wohereza ijambo rikadukiza mwami tukagendana nawe bityo tukagubwa neza ubishimirwe mana ndakwereka igice cya 37 mana ngwino ugisobanure nkuko ubishima utinde kucyo ushaka gutinda mu mutima wa mwene data ushimangira icyo ushaka gushimangira mwami umurika ibyo ushaka kumurika kuko mwiherezo nitwebwe ubugirira neza ushimwe uhabwa icyubahiro nange ndakwihaye muri uyu mwanya ungirire neza ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen Yesu ashimwe tumaze kwiharira imana tumaze kurekurira imana ubuzima bwacu cyane imyumvire yacu ubwenge twari dufite mu bintu twahawe n'Imana ariko tutibagiwe n'ubujiji tujya tugira mu rugendo rwacu n'Imana Imana yacu idufashe niyo dukeneye imbaraga ngo tubishobore rero igice tugezemo ndagushishikariza kugira ngo nabyo bikurikire ndagira ngo nkubwire ngo Imana ijya kugufasha yohereza ijambo yohereza ukuri ndagusaba rero ngo ntubu munebwe wo kumva no gukurikira iby'Imana ikoresha nyine ngo ikubohore 37 rero iravuga ngo isanduku yera ni ibyahera bindi besarire na uhuriyabo n'abahanga bariho bakora mwibuke bariho barashyira mu bikorwa ibintu byaturutse mwijuru mwibuke bafite igicapo kiva mwijuru cyavuye ku mana kijya kwa Mose kiragenda kigera kuri bo mwumva urwo ruhererekane Yesu ashimwe bijya bibaho ko iby'Imana ishaka gukorera nawe igicapo ishobora kukikwihera bwite ariko iyo ari ibintu bihuza abantu iyo ari ibintu bihuza benshi n'impano zitandukanye bizanyura akenshi bizanyura mu muyobozi ababwira uko Imana iriho ibishaka kandi niba hari n'ikinyuze muri wowe ni byiza buryo umuyobozi wawe direct ujye umwegera umubwire uti ko mbibona gutya ntabwo twasuzugura ntabwo wasuzugura nta n'uwasubizayo igitekerezo ndatanze kivuye ku mana cyo kizigaragaza kubw'ibyo rero mwiherezo se iki Imana ishaka suko umurimo wawe ugenda neza nuko ubwami bwayo bwubakika neza nivyo yavuze byubakika nkuko yabishatse niyo mpamvu iyi impano zitandukanye ako twese dusenyera ku mugozi umwe byose uwo bihesha icyubahiro n'Imana Yesu ashimwe cyane Mose rero ariho arareba byose batangiye gukora ariko sous la supervision niba navuga cyangwa bagenzurwa na Mose Mose sarabagenzura kuko ashoboye iri ya mirimo ya Besarire rekada Mose ariho aragenzura iyerekwa yahawe n'Imana haleluya mwene data Yesu aguha umugisha Mose ariho arasuperviza ariko buri ibyo Besarire ariho akora na Uhuriyabu Imana isanga Mose abishoboye yari kubikora isanga ari Aroni bari kubikora bari kubikora ariko Mose ariho arasuperviza cyangwa arasuiva cyane cyane nk'umurinzi cyangwa se uwashinzwe iyerekwa Mose ariho arareba ko ibintu bigenda nk'uko Imana yabivuze mwene data ari cyo byumvaho hari icyo biriho bigukosora hari icyo se nibura bizamura ku byo warusanzwe uzi hari ihishurirwa se biguhaye inshuti y'umusaraba hari icyo bikubwira tuza mu nzu y'Imana tugakizwa ariko ntabwo tuza ngo dukore ibyo dushaka hagwa wahubwo waza ngo akore ibyo ashaka agakiza nibwite gukizwa nibwite nibzawe bwite ariko iyo dutangiye gukorera ubwami bw'Imana iyo dutangiye gukora umurimo mu rusengero iyo dutangiye kugenda dukurikije yashema cyangwa inzira z'Imana bifite aho binyura bifite aho binyura bifite igicapo bigomba gukurikizwa Yesu ashimwe cyane nshimira Imana iyo numva Adamu ahabwa iyerekwa n'Imana dore rero ibi byose muzabiryaho byose murabyemerewe ariko
ko hari igiti cy'ubugingo kimenyesha icyiza n'ikibi kiriya kiriya birabujijwe ariko nshuti z'umusaraba mwaba mwarumvise Eva ukuntu yabwiye inzoka Imana yaravuze ngo ibintu byose yaduhaye tuzabiryaho ariko ibyerekeranye na kiriya giti ntabwo tuzabiryaho akajya subiramo amagambo nk'uko yabwiwe na Adamu Adamu yakuyehe ku mana Yesu ashimwe bene data bakundwa mbega gukora ku Imana niyo mpamvu mbabwira ngo ni shema y'Imana niyo nzira yo gukora ku Imana ubitindeho ubisengere ubisaba Imana niyo mpamvu njye ngaruka nkababwira no mu rugo mu rushako nukuri abapapa b'abakristo bafite akazi ko kuvuga gahunda y'Imana kumenya Imana gushyiraho umuyoboro w'Imana noneho abandi bagakurikira bakayoboka bavuga ati turayoboka umuyoboro Imana iriho iha umutware nyirurugo Yesu ashimwe niyo mpamvu ubuyobozi bwose bw'Imana bugira uko Imana iba yabuvuze haleluya mu yandi magambo abahuyerekwa Mose rero yagombaga kurinda iyerekwa kugira ngo hato na hato arebe niba batajabutse mu by'Imana yifuza n'iby'Imana yababwiye Yesu Kristo ashimwe cyane Imana iguhe umugisha niba unabisobanukiwe ukabyumva uzamenya neza ngo nta nzu y'Imana nta ministry nta murimo ukwiye kubaho nta yerekwa ryavuye ku Mana ryaravuye ku bantu ibyo nta byonze ariko bivuye ku Mana nibikurikira iby'Imana ishaka ibikurikire iby'Imana yasabye Mose rero ara supervise ejo rero nabasezeranije ko haragapande nifuzaga kuza kuvuga uko muri 36 umurongo wa 7 ngo nuko baratura ngo bazana abantu batuye byinshi basaze Mose ati abantu batuye byinshi bisaze cyane ibyo kuremesha ibyo Uwiteka yadutegetse Mose arasohoka abwira abantu ati ntihongere kugira umugabo cyangwa umugore urema ikindi cyo guturira kuremesha ubuturo bwira uko niko babujije abantu gutura kuko byari ibyo bari bafite byamaraga kuremeshwa byose bigasaga Yesu ashimwe nari nabapromise ko ako gapande nkagarukaho kugira ngo tudatinda nifuzaga kugira ngo nze kukavuga ngifite umwanya natanguranwa n'igihe kuko nyine niyo dutanguranwa n'igihe nabyo ntabwo ari byiza Imana ishimwe cyane bivuga iki bene data wari wabonaho Imana ibuza abantu ngo mwitanga byinshi wari wabonaho Imana kuko sinzi wowe mwene data nkubwira iki kintu ntabwo nifuza ko wowe ubifata nkaho ngo nuko Mose iyo bijya gupfa abantu barabanza bakabona abantu bakabona Mose na Aroni bakibagirwa nibura no kubaza tarikose ibyo Mose na Aroni bariho bavuga babigwe n'Imana iyo bijya gupfa twabonye ko bigarukira ku bantu abantu aho kugira ngo batekereze ngo Imana yavuze Imana yashakaga Imana iriho iratubwira iki bakajya kureba abantu hano twongera turebe ni Imana ibujije ni Imana ikoreye muri Mose ngo mwirenza ni mubuza abantu gukomeza bene data iki kintu sindacyumva iki kintu kugira ngo cyemeze abantu ariko reka mbabwira icyo bivuga kandi ndashima Imana data wa twese yo mwijuru nange impa gukomeza guhishurwa ntabwo Imana yigeze ivuga ko imirimo yayo ari banki byaba ari ibiryo ngo bakore banki z'ibiryo cyakora hari imirimo ishinzwe kugaburira abantu hari imirimo igira ibintu igira food program ni ukuri igihe cy'ibizazana ugasanga nibo batanga ibiryo akaba ari wo muhamagaro ariko mu itoro rya Kristo nta hantu Imana yigeze ivuga ngo abantu nibahunike bene data biteye ubwoba uko kuri kuratangaje abantu baratanga kugeza igihe bigaragara neza niyo mpamvu ingero ibipimo by'ibintu byari bikenewe Imana yari yarabivuze Imana yari yaravuze ingero n'ibipimo by'ibintu ni nabyo byafashije Mose kumenya ko abantu bazanye ibintu birenze mwene data icyama ngo uhishurirwe icyama ngo aha hantu tuhakire icyama ngo aha hantu tuhakire bene data gye nahishuriwe Imana iravuga ngo no stop ibi bintu wakwibaza twanabishakira ubundi busobanuro ubanza twanahimba ubundi busobanuro urabiza abigisha hari igihe twihimbira ibintu bijyanye n'uko dushaka
Oya. Imana iravuga iti no. Muhagarare. Ibyo nashakaga. Ibyo nasabye abantu babitanze. Nuko uvuga iki bene data? Dabor, hari Imana ifite ijisho kubatanga. Hari Imana ifite ijisho kubakira. Muzi yuko mu yindi mirimo yo hanze arahanga habiba biba. Oh. Naha abantu biba. Ibintu byamara kuza byinshi ngo ariko ko birenze ngo ubu ngo tubiciye imirwi tubitahane. Imana itubabarire, Imana idutabare. Kwiba naha bijya bituruka. Ngo ariko ubundi kingiki ngo ubu baracyakibuka. Ngo ibi byuma bibitsa aha, ngo iki kintu kibitsa, ngo ubutabeshye banyirurugo barakibuka iki kintu ra. Abantu barakibuka iki, ubwo ngubwo n'iby'indangare tubitware. Ndagira ngo mbabwire. Imana dukora ni Imana ya detaye. Nta kintu Imana itazi. Oh haleluya. Nta kintu gikora mu nzu y'Imana Imana ibitareba. Ahari abantu bakwibagirwa. Ahari abantu barangara. Ariko nta kintu Imana ibishaka ko gipfapfana. Et pourtant mwabonye ko ari Imana ikunda ibyiza. Oh yes ashimwe inshuti z'umusaraba. Mwabonye ko ari Imana isaba ibyaza habu. Hari ibintu bimwe numva nshaka kubabwira bene data nigishijwe n'Imana. Birambabaza iyo twubaka ibintu byo mu mazu yacu. Uko Imana yaduhaye cyangwa ubushobozi buke cyangwa bwinshi dufite tugakunda ibintu bisa neza tugakunda iby'igiciro tugakunda bitewe nuko n'ubundi Imana yabiguhaye aho ugeze Imana yabiguhaye ariko byagera mu nzu y'Imana ngo ya mujye mukora ibintu byamake iki cyamake bigahora ari byamake d'accord ibyamake bitewe n'ubushobozi n'ibindi bintu bikenewe None se mu buzima bwa wese kuko nashuti icyamake bitewe n'icyo ufite bitewe n'igihe bitewe n'ibindi biri bukenerwa ariko sinjya mbona ukuntu iyo bigeze mu nzu y'Imana abantu ari bwo bibuka bakene mujye mwibuka Simoni ati aya mavuta ahenda gutya bayahaye umuntu umwe witwa Yesu ariko babakene nitwari kubitanyaguza bakene iyo mentalite irimo ibintu bya shitani mu izina rya Yesu tuveyo bene data mu nzu y'Imana niba ushobora kwiha igitanda cyiza ukiharido nziza ukiha intebe nziza bitewe nuko niwibye nibye Imana yaguhaye kuki iyo bigeze ku bintu byiza twubakira Imana dushaka ibintu mediocre kuki iyo bigeze ku bintu dushobora kuzana mu nzu y'Imana ariho twibuka ibintu bya make ariho twibuka ibyamake twibuka ibintu byabuze uko bigira twibuka ikintu kizasaza ejo bundi twibuka mu izina rya Yesu uwo muco tuwukire igipimo ni wowe igipimo ni cyo ushobora kwiha wowe amwenke waba uri umunyabugugu byo nabyo bibaho amwenke waba ku giti cyawe waba uri umunyabugugu ako mwene dute ndiho ndakwigisha iki iyo ugiye guha Imana kora biriya bintu byiza habu Imana ikunda ibyiza Imana ikunda ibihenda Imana ikunda ibintu bisukuye Imana ikunda byiza bityo bityo kuko tudakizwa byose tukagenda twiga kwiha byiza gukora byiza ibidufashamo ibigufashamo ibimfashamo ariko nibura umutima twashyize imbere ari byiza apana ibintu bizaba byinshi tukiba tugahereza uyu tugakubita ha tukagira gutya no iri ni isomo rireba abagestionnaire bo mu nsengero no muri za ministere oh yes Imana tuyihe byiza mu mwanya wabyo bikore umurimo mwiza mwiza w'Imana nkuko natwe twabyigirira Yesu Kristo ashimwe cyane rero hangaha hari ahantu bitewe na perspective buri wese arimo hari uwaza yabireba akavuga ngo ariko baronona hari undi wabireba akavuga ngo ariko di hari undi wazabona abantu bakabye byose biterwa na vision mufite byose biterwa naho uhagaze byose biterwa nuko wamenye Imana yawe bene data biterwa n'Imana yawe hari uwumva Imana igomba byiza kugeza igihe nyine yayiha byiza igihe cyose abifite ariko noneho dore urugabano hano mubonye urugabano rw'Imana Imana ntishaka ibintu by'umurengera ni ukuvuga ngo abantu batanga desordre no Imana ntishaka ko nanone abantu batanga desordre iki ni ikibazo cy'abagestionnaire ntabwo ishaka ko iravuga iti nabandebera ibintu nibagira umwuka wera nabajera ibintu byo mu nzu y'Imana nibagira umwuka wera nabarinda amafaranga nibagira umwuka wera icyo mvuga si bank icyo mvuga si uguhunika ni ukuvuga ngo ibintu byaje byatanzwe solo besoin ihari
bene data ni igitangaza nafashijwe nakirijwe nomewe Imana iri inyuma y'ikuntu abantu batanga Imana ifite mesure Imana arangije kubona needs cyangwa besoin ibikenewe Imana yashyizeho na mesure irashaka ko ibintu byose bikora solo uko yabivuze Yesu ashimwe mbega gukizwa kujera mbega ukuntu dukwiriye gukizwa kujera bamwe bari mu kabande bakazamuka gato abari barengeje urugabano bakamanuka gukora nkuko Imana yavuze ibintu bikwiriye gukorwa Yesu ashimwe cyane donc Mose arabahagarika abibwiwe n'Imana tisakavuyo sukwirirwa muzana none ugasanga nta vizi kirimo nta yerekwa rigihari nta kuyoborwa n'umwuka bigihari ni ukuvuga ngo abantu none abantu bakazishima turi ku isi twebwe twakoma amashyi ngo haleluya abantu batanze we byarenze ariko hari Imana yavuze ngo mubwire abagore mumbwirira abagabo babantu bose batanganaga umutima nibarekeraho ibyo twashakaga byabonetse mwene data hari icyo wumvise hari ibintu biriho binshorogotora numva nababwira njya mvuga ngo ni gacyo zumva umukristo ukubwira ngo yego mwajyaga mumfasha murakoze noneho nabonye aho ibintu bizajya bituruka eregiriyero mba ni gake umukristo uzumva kubwira ibyo uvuga ngo arajya mu ijuru ariko ubundi abantu bashobora kwishimira guhabwa n'abantu batandatu ukazumva umuntu anezezwa nuko barindwi bamufasha kandi bose barindwi ntibaziranye barindwi bose ntibaziranye umwe amuhazi kwa aci mbese agiye gupfa nunda muhazi ko wa muntu agiye gupfa nunda kamuhazi ko natamuhapfuye ni gacyo uzumva umukristo ni gacyo uzumva abana b'Imana bavuga bati no mfite ibimpagije nukuri ndanyuzwe nukuri kuri icyo mvuga ni kibene da si ukuvuga ngo wigize nushaka kubiba nushaka kuguha oye ndavuga wa wundi abantu bose bahagurukiye bamuha kubera ko ari umukene bamuha kubera ko abuze ikintu aha ni isomo rikomeye twige no kuvuga ngo no sinshaka kudepuya abandi kubera jyewe igihe nabonye ibimpagije Yesu Kristo ashimwe cyane iri somo nizera ko ridufasha ntabwo bene data ari ukurema banki ntabwo Imana icyo yavugaga ari ukurema ububiko bw'ibintu bigeraho bikazabura reka dusome reka mbasomere muri Exode 10 na kangahe ukuntu 16 ukuntu Uwiteka yabigeragereshije abantu Exode cyangwa kuva 16:35 haravuga ngo twasubiye inyuma ngo Abisirayeli barya manu imyaka 40 bagezaho bongereye mu gihugu no si icyo nashaka gusoma 16:4 dore Uwiteka abwira Mose ati dore ndabavubira ibyo kurya bimanutse mu ijuru iminsi yose abantu bazajya basohoka bateranye iby'umunsi iby'uwo munsi kugira ngo mbagerageze yuko bitondera amategeko yanjye cyangwa batayitondera Imana idufashe cyane muranyumvira ndabagerageza Imana ishobora kukugerageresha ibintu yaguhaye haleluya bakundwa nshuti z'umusaraba hari icyo byumvaho iri somo kugira ngo uryumve mana we uzi ko Imana ishobora kuguha ubutunzi bukakubera ikigeragezo uzi ko Imana ishobora kuguha ubutunzi ikaba ibonye uko igushyira ku munzani nimvuga ubutunzi ntugire ngo niba abakire bafite byinshi wiyumve wa mukenewe uri ushaka gufashwa kandi ko ku Imana itegeka ngo ufashwa ugafashwa ariko ukaba uprofita abantu 8 cyarimwe Imana ishobora kukugerageresha ibyo yaguhaye niko yabwiye aba bantu ndabagerageza ndebe ko baza no mu butunzi bwinshi ndebe ko baza kugenda selon principes zanjye ndebe ko no mwitunga no mukujera ibyo nabahaye no mukubifata ndebe ko baza kugira umutima wanjye ndebe ko babyitwaramo nkuko jyewe mvuga bene data iyo tumaze kubona mwene data yigeze kuvuga ijambo ryiza yatubwiye ijambo ryiza ngo umwana muhabombo ari wowe umuhaye yarangiza akakwima bene data ni igitangaza Imana ishobora kuduha ibintu yahaye abantu manu ibyo kurya yivubiye irangije irabibageragerisha bagashaka guhunika iby'iminsi ngayi ngo babihunika bikabura mwibuke iyo principe nayivuzeho
ntabwo Imana yishimira ko ubona ko ibintu ufite byinshi mutima wanjye genda gubwa neza ufite byinshi ufite ibyo uzarya ejo nejo bundi urahunitse mu bigega ngo wamupfuwe niki kikubwira kuzana biryaho niki kikubwira ko bizahora bigutegereje niki kikubwira ko ibyo urunda runda uzana bibonaho nicyo bivuga Imana ubu ngiye rero muri 37 bakoze ameza y'izahabu n'ibikoresho n'imigati yagumagaho iriya migati yagumagaho bayishyiragaho kuwa gatandatu ariko yabaga muri presence y'Imana ubu ngiye kubihuza byombi rero iyo migati yagumaga muri presence y'Imana imigati yatwibutsaga iki provision y'Imana iyo ugendana n'Imana iyo ugendana n'Imana mwene data ugendana n'Imana ikibazo mfite niki nabahe ba Kristo bakunda kugendana n'Imana kweri mwene data Imana idutabare idufashe ndibwira nkubwira niba nabahe bagendana n'Imana nabahe bagira impungenge zo kuva mana nturuka mu rugo ugendane nanjye njya mu kazi ugendane nanjye njya gushaka ibimbesha ugendane nanjye njya muri ibi bintu ugendane nanjye ijwi ryawe rigumane nanjye ubuyobozi bwawe bugendane nanjye ugende umbwiraho nkandagira nibangahe abantu badakunda kugendana n'Imana bivutse umugisha hano ari ya meza n'imigati yahoragaho yavugaga provision y'Imana mu rugendo rwa buri munsi kugumana n'Imana n'Imana iza pourvoir ntushobora kumenya ko Imana ipourvoir utazi presence yayo kuko nyine urahita ibintu byaburuka burasaze ariko ugendana n'Imana azahora yibuka tumva mbere yuko nibuka n'imigati yabuze ntakiza nkuko ndi kumwe n'Imana sinzaguta sinzaguhana narimo oh haleluya imana igumana natwe ishimire presence y'Imana shaka presence y'Imana shishikarira guhorana n'Imana kugendana nayo wirebera ukuntu igaburo rya buri munsi uzaribona igaburo rya buri munsi ibikenerwa iriya migati yavugaga needs cyangwa le besoin ibikenerwa isengesho rya data wa twese ritubwira ngo iki uduhe ibyo kurya by'uyu munsi uduhe ibyo kurya imana iyo muri kumwe mugendana iguha igaburo rya buri munsi ukeneye urukundo iraza kurugu ukeneye amahoro ayo munsi urayabona ukeneye ibyo kurya iraza kubigu ukeneye umwambaro uzawubona buri munsi kugenera ibikwiye ikibazo cyacu ni igihe twatangiye gushaka guhunikira ejo nejo bundi umpepera huri dukizwe ikibazo cy'abantu benshi imihangayiko y'abantu benshi muzabirebe ni umunsi batangiye kurenza amaso ko bafite ibibahagije ko bafite iby'uyu munsi ko bafite lo strict minimum ngo niba ufite ibyurya ukaba ufite icyo wambara ukaba ufite aho wugama ubu ngo ibyo uziko ari byo byari bya mbere by'ingenzi basics ariko muzi imihangayiko muzi stress z'abana b'abantu muzi aho ibibazo biba niyo twirengagije ubuntu bwa buri munsi niyo twushatse kubaho ejo nejo bundi iyo dushatse kuvuga ngo ayiwe ngo icyumweru gitahase ngo mfite amafaranga azageza ku wa mbere ubu turi kwa kangahe kwa kabiri ngo ariko ngo arashize bene data problem itangiriraho imana ngo yahaye abayisraeli kugira ngo ibagerageze ngo irebe ko bumvira amategeko nkugejejeho amategeko y'imana mana tubabarire nange ndimo umuhangayiko w'ibintu panesesiroma ibindi bintu amafaranga ibintu ariko umuhangayiko w'ubuzima niki niki kibura niki probleme zitangira iyo dutangiye kureba kure birenze uyu munsi iriya migati yavugaga ngo provision yanjye chaque jour buri munsi garantie nyizera ndaza kuguha ibikenewe uraza kurwara umutima nutangira gutekereza ibyejo n'iby'ukwezi gutaha n'ukuntu umugore azabaho n'ukuntu abana bazabaho n'ukuntu ye baba we aho byanze bikunze umutima urarwara aho byanze bikunze ibibazo biraza shuti z'umusaraba rero dukizwe dukizwe mana tubabarire tubabarire guhangayikira ibirenze uyu munsi
Imana igutunga umunsi ku munsi hari ubuntu bwa buri munsi Yesu ashima Abayisraheli rero ni iki reka ndisome iryo naryo ni 16 35 Abayisraheli barya manu imyaka 40 bizaba iryo bya buri munsi umunsi umunsi bageza aho bagere mu gihugu kibabwamo n'abantu barya manu bageza aho bagereye mu rugabano rw'igihugu cy'Ikanani murumve Imana making a sure ko buri munsi za provoy kugeza aho bazagera haba abantu batangire gusarura batangire kubona Yesu uhabwa icyubahiro Dieu est fidèle Imana ni umwizerwa umva ni umwizerwa ibibazo nitwe ngwira batunga ari kubundi ngo yabahaye iryo tege kugira ngo bageragere irebe ko bazumvira amategeko yavuze ayahe mategeko kwiringira ubuntu bwa buri munsi ikindi cyakozwe ni iki ubwo navugaga iki navugaga ku migati bene data wiringire imana hanyuma ikindi bakoze nza kuvugaho nateguye kuvugaho nitara igitereko cy'amatabaza byose byakorerwaga zahabu ntuze kuzana ibintu bya make imana iyo yihaje uyihibihenda ibyagaciro byawe apana ibihenda mu mafaranga ibyagaciro ikintu gifite agaciro itara rero itara ryari ikiriro itara risobanura iki rihishura ibihishwe itara ritandukanye umucyo n'umwijima mwibuke muri Geneze cyangwa mu itangiriro rimwe 3:5 itangiriro rimwe 3:5 ngo imana irema umucyo umucyo utandukanya n'umwijima iby'umwijima biragaragara iby'umucyo biragaragara umunsi utandukana n'umwijima umucyo itara ritandukanye ibihishwe n'ibigaragara nshuti y'umusaraba itara ni ijambo ry'Imana Dawidi yaravuze ngo itara ijambo ryawe ni itara ku birenge byanjye rimfasha kumenya aho nkandagira ijambo ryawe ritanga gakiza ijambo ryawe rirampumuriza ijambo ryawe riranyobora ijambo ryawe riranyigisha ijambo ryawe rimpanira gukiranuka ijambo ryawe rikiza indwara ijambo ryawe rimpa provision ijambo itara akora itara Yesu ashimwe mwibuke Samweli akiri kumwe na Eli mu nzu y'Uwiteka aba mu nzu y'Uwiteka ngo itara ry'Uwiteka ryari itarazima oh haleluya uriya mwana we yari agifite itara yabashaga kumenya ibihishwe bigahishuka by'Imana yari akibasha kumva no kubona Imana icyo nshaka kubabwira ni iki itara muri presence y'Imana haranira kuba mu mucyo gendera mu mucyo kundi ijambo ry'Imana uzaribonamo ibintu byinshi ushaka nk'ubu ngo ni turi mu masengesho wicomokoka komeza wumve komeza ube imbere y'Imana ikubone igukize Yesu ashimwe cyane ijambo ry'Imana ni umucyo w'isi ngo nta muntu ugendera mu ijambo ry'Imana cyangwa muri iryo tara ugendana na Kristo itara ni Yesu ngo ubronsha cyangwa usitara oya itara barishyizeho umutima biriya byose byari bifite icyo bivuga byavugaga iki byavugaga ngo muri presence y'Imana uramenya urahishurirwa urasobanukirwa umenya n'ibihishe byawe kandi dufite inyungu bene data yo kujya tumenya ibihishe muri twebwe n'ibihishe biba mu murimo n'ibihishe biba mu miryango n'ibihishe biba mu nshuti zacu n'ibihishe biba mu gihugu dufite inyungu yo kuba presence y'Imana ikaduhishurira ibihishwe bitamenyekana binyuze mu ijambo ryayo reka ndekera hangaha ikindi ni igitereko cy'imibavu ariyo masengesho koserezaho imibavu kosereza w'imibavu ariho habaga imibavu ihumura neza ariyo masengesho yabera reka ngarukiriza aha kuko iminota igiye ariko ibyo mu byumve abitanga bafite aho bagarukiriza wabyumvise mwiki umugati ni presence y'Imana na provision y'Imana ku Imana izapruvoya ya buri munsi icyo kimenye itara ni jambo ry'Imana urikeneye umunsi ku munsi kugira ngo ubeho ariko byose bifunitswe n'ikintu kimwe kumvira Imana bene data kumvira ni ngombwa kumvira iby'Imana yavuze ni ngombwa kugenda nk'uko Imana yashyizeho guhagarara ukagenda nk'uko Imana yabivuze ni umugisha wawe kugenda muri presence y'Imana ni umugisha wawe abantu batagenda muri presence y'Imana badashaka presence y'Imana bivutsa byinshi hora ushaka kubaho kw'Imana hamwe n'ubuzima bwawe mana data mu izina rya Yesu
ibyo tubwiye birihagije sobanura mwene data kiza mwene data tuvana ahantu dutereka handi dukize ubugugu dukize kuguhuko tubonye dukize mwami kukujugunyira ibyo tubonye dukize mwami kuva muri presence yawe dufashe mana ndabigusaba dukunda itara ryawe ryo jambo ryawe kandi mwami twizere ku munsi uzadutunga mbisabye nizeye mu izina ryawe ryera amen Yesu abaho umugisha Yesu abagire neza mukomeze mwishimire kubana nawe iteka ryose amen